Urabo neza? Yego. Turi kuganira nande? Muri kuganira n'umukobwa witwa Muraza Mariette. Mariette ugusanze mu kibuga. Kuki wahisemo kuza mu kibuga aho kujya ugiye mu bindi urukiruko rw'abakobwa ruhugiyemo muri ibi? Mu busanzwe njyewe ikintu cya mbere nkunda nkunda siporo, kwiga, gusenga, byose ndabikunda. Ariko siporo iranyenteresa cyane cyane basket. Niyo mpamvu kenshi na kenshi nkunda kuba naje hano ku kibuga gukina. Wiga ku kihe kigo? Niga kuri College Saint Marie Kibuye. I Karongi? I Karongi. Mu rugo mutuye? Mu rugo dutuye hano hepfo mu Rugerero. Utuye mu Rugerero? Yego. Ubu ku ishuri ukora siporo? Ku ishuri ndakina, nkora siporo zo kwiruka, byose siporo ndazikora. Utsinda gute ku ishuri? Ku ishuri ndagerageza, ntago njya munsi y'umwanya wa gatanu. Ni gute uhuza siporo n'amasomo yawe? Cyane cyane buriya iyo umuntu akoze siporo akajya kwiga, mu mutwe haba haruhutse, ushyiramo ibindi bintu vuba bikajyamo. Njya kwiga, nyuma mu gihe cya tarible nkajya gukina, nava gukina nkasubira kwiga, ibintu bikijyanamo kuko yambana koze siporo. Bagenzi bawe badakora siporo ni iyihe nama wabagira? Inama nagira bagenzi banjye ni uko siporo si ukugira ngo ube fiti gusa, ahubwo ikiza indwara zimwe na zimwe. Siporo ni nziza ku mubiri w'umuntu. Nizo nama nabagira. Mujye bajye bakora siporo uko bavuye kwiga cyangwa mbere y'uko bajyayo, birafasha. Birafasha. Niki wabwira noneho uwihebera siporo akareka kwiga? Umuntu uyebera siporo akareka kwiga nabwo ntago ari ubuhanga, ntago ari ikintu cyiza cyane. Ariko wenda ukora siporo nka kariyeri yawe, ibyo byo birumvikana. Ariko nka gutya turiga ngo wowe kugiye gukora siporo kurusha kwiga, oya, ntago biba ari sawa. Ahubwo ujye ugerageza wige ukore na siporo, byose kuko birafatikanya. Ejo hazaza hawe urahabona gute nko mu myaka itanu iri imbere? Imyaka itanu iri imbere, ibyo nshaka kwa chivinga muri iyo myaka itanu ni uko MCB niga itazapfa ubusa. Ubwo MCB niga ibintu byerekeranye n'ubudokteri. Ubwo iyo MCB nize nshaka yuko nzayikomeza n'ubundi nkiga medicine, nanone nkakomerezaho na siporo cyane cyane basket kuko niyo nkunda cyane. Mu myaka itanu imbere numva nakacivinga yuko nawe umukinnyi ufite ireme kandi nkaba n'umunyeshuri ufite ireme. Uvuye muri lockdown ugiye gusubira ku masomo, ni irihe somo wasigiwe n'ibi bihe bya lockdown? Maze amezi arengahe? Amasomo yo ni menshi, nagiye nigiramo byinshi cyane kuko mbere ntago nigeze ntekereza ibintu byo kujya nkina cyane basket. Nayo ikinaga ku ishuri muri vacances, sinenzi yuko abantu baterana bakayikina. Namenyanye n'abantu benshi bama experience kuko abantu tugera experience zitandukanye mu buzima. Hari ikintu umwe aba afite undi atagifite. Abantu nagiye mbigiraho kubera namenyanye n'abantu benshi. Nk'umwana w'umukobwa hirya no hino harumvikana ibibazo cyangwa se ingaruka ubuzima bw'abana n'abakobwa bwangirika. Ni izihe nama zigufasha kubasha kuba wakumva ko mu myaka itanu iri imbere uzaba uri muri medicine, mu gihe kizazaba uri umwe mu badokteri bavura abanyarwanda cyangwa se abantu muri rusange? Ni ubuhe butumwa wagenera abana b'abakobwa bishora mu ngeso zishobora kubicira ejo hazaza? Inama ya mbere nabagira ni ukumenya kwifatira umwanzuro. Kuko iyo umenye ukuntu wikontrola, self control, iyo umenye ukuntu wikontrola n'ubundi ibyo byose ntiwabijyamo. Ahubwo ureba ikigufitiye inyungu cyane kurusha ikindi akaba ari cyo ujyamo. Rero ikintu inama nabagira ni uko bafatanya na bagenzi babo aho kugira ngo bishyire mu iyo myuga yindi idusebya twe nk'abakobwa, ahubwo bashyire imbaraga mu bintu byatwubaka, byubaka igihugu. Dusoza, ni ubuhe butumwa wagenera abakunzi ba RTC TV? Ubutumwa nabagenera cyane cyane abantu b'abanyeshuri ni uko lockdown irarangiye, dusubiye ku ishuri. Muri kino gihe wenda benshi ntibize cyane, ariko ubutumwa nabagenera ni uko mu gihe tuzaba dusubiye ku ishuri bazikonsantra ku masomo no kuri siporo. Murakoze, gira umunsi mwiza. Nawe.